mu izina rya Yesu Kristo. Bohoka mu izina rya Yesu Kristo. Bohoka mu izina rya Yesu Kristo. Umutima wawe ubohoke mu izina rya Yesu Kristo. Umutima wawe ubohoke mu izina rya Yesu Kristo. Ahari agahinda haba ibyishimo mu izina rya Yesu Kristo. Ahari umujinya haba amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Ahari umubabaro haba amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Bohoka mu izina rya Yesu. Bohoka mu izina rya Yesu Kristo. Be free, be free, be free, be free, be free. In the mighty name of Jesus. Be free, be free, be free. Bohoka mu izina rya Yesu Kristo. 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 Yesu Kristo yaraboswe once for all. Yaraboswe rimwe rizima. Ntabwo azongera kubohwa. Nawe ntabwo ugomba kubohwa. Bwira Satani uti we Satani, you have no legal ground. You have no legal ground to change my business, to change my family, to change my children, to change my career. You have no legal ground. You have no legal ground. Do my career. I prophesy to you. I prophesy to you. Be free. Be free. Be free. My business. I prophesy to you. Be free of chains. Be free of chains. Be free of chains. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. Na legal ground. Na terre legal Satan ufite. Izina rya Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo. Be free. Be free. Be free. My family be free. My family be free. Be free from bondage. Be free from bondage. Every chain, every chain, every chain be broken by the power of the blood of Jesus. By the power of the blood of Jesus. Amaraso yamenetse baboha Yesu Kristo. Mwizina rya Yesu Kristo. Amenagura iminyururu yose. Iminyururu yariboshe ubugingo bwawe. Iminyururu yariboshe destiny yawe. Iminyururu yariboshe kariyere yawe. Iminyururu yariboshe abana bawe. Iminyururu yariboshe urugo rwawe. Be broken. Be broken. Be broken. In the mighty name of Jesus. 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 Iminyururu yose yariboshe businesses be broken. Be broken. Be broken. Be broken. In the mighty name of Jesus. Iminyururu yariboshe amaboko yanje. Be broken. Be broken. Be broken. Senga, senga, senga. Ubwire utegeke. Uhanuriye iyo minyururu cyagagurike. Imigozi yari ikuboshe. Imigozi yo mu gisekuruza cyawe. Imigozi yo mu muryango wawe yari ikuboshe. Be broken. Be broken. Be broken. Iminyururu yose yari ikuboheye mu myuka mibi y'iwanyu ya karande. Be broken. Be broken. Be broken. Yesu yaraboswe rimwe rizima. Yesu yaraboswe rimwe rizima. You chain. You chain. Be broken. Be broken. Be broken. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus I pray. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus I pray. You are free in Jesus' name. Urabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Urabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Nta minyururu yo mu muryango iwanyu kukuboshe mu izina rya Yesu Kristo. Nta minyururu ya karande kikuboshe nonaha mu izina rya Yesu Kristo. Kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Amaraso ya Yesu Kristo yamenetse Kalvari. Amaraso ya Yesu Kristo yamenetse bamuboha bamujyana kwa Pilato. Mu izina rya Yesu Kristo yaraboshwe rimwe rizima kugira ngo ubohoke mu izina rya Yesu Kristo. You are free. You are free. You are free. You are free. Aturuti narabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Uti ndabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Business yanjye irabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Urubyaro rwanje rurabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Urushako rwanje rurabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Abana banje barabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Umubiri wanje urabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Destiny yanjye irabohotse mu izina rya Yesu Kristo. Ni izina rya Yesu Kristo Nazareti senze twizeye. Izina rya Yesu Kristo Nazareti senze twizeye. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Yesu ashimwe cyane. Ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe. Ngo yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu. Igihano kiduhesha amahoro cyari kuriwe.
kandi imibyimba ye niyo yadukirisha. Waturite ku mibyimba ya Yesu Kristo. Amaraso yamenetse Yesu Kristo akubitwa niyo atuma ngira indwara. Wandwara we nta legal ground ufite mu mubiri wanje. Wandwara we nta legal ground ufite mu mubiri w'abana banje. Wandwara we nta legal ground ufite mu bugingo bw'umugabo wanje. Mu izina rya Yesu Kristo. Wandwara we nta legal ground ufite mu bana b'Imana. Wandwara we nta legal ground, nta legal ground. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo warakiza indwara zose. Akira gukira indwara mu izina rya Yesu Kristo. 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 Mu izina rya Yesu Kristo. Extraordinary healing, extraordinary healing, extraordinary healing, extraordinary healing. Be healed, be healed, be healed. Akira gukira mu izina rya Yesu Kristo. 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 Imibyimba ya Yesu Kristo twakize za sinizite. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize za allergy. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize indwara zo mu gifu. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize indwara zo mu mugongo. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize indwara zo mu maso. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize indwara zo mu maraso. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize indwara zo mu maguru. Kubwo imibyimba ya Yesu Kristo twakize indwara zo mu magufa. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Uvuga uti ndakize mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize indwara zose mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize indwara zose mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize diabete mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize umuvuduko w'amaraso mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize indwara zo mu mitsi mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize indwara z'amaso mu izina rya Yesu Kristo. Ndakize indwara zo mu ruhu mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Urwaye avuge ngo ndakize. Urwaye avuge ngo ndakize. Urwaye avuge ngo ndakize. Wature gukira mu izina rya Yesu Kristo. Satani twamuneshejeje n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana no guhamya kwa kanwa kacu. Kubwo amaraso ya Yesu Kristo warakiza indwara. Kubwo imibyimba ye yadukirisha. Akira gukira mu izina rya Yesu Kristo. Akira gukira mu izina rya Yesu Kristo. Akira gukira ibikomere byo ku mutima mu izina rya Yesu Kristo. Akira indwara zo mu mutima, gukira indwara zo mu mutima mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti usenze twizeye. Amen, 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 amen. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ngo Yesu Kristo yahindutse umuvumo kugira imivumo yose ikuveho. Haleluya. Imivumo ya karande yose. Imivumo ya asma. Ngo havumo umuntu wese umanitswe ku giti. Yesu yari Imana yabaye ikivume ku bwawe. Umuvumo wose wa karande wagiye kuri Yesu Kristo. Utwara iyo mivumo yose ubyature. Uyishyire Karuvari mu izina rya Yesu Kristo. Uyishyire Karuvari mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Ubwire iyo mivumo yose uti you have no legal ground. No legal ground. No legal ground, you curse. You family curse. You curse. You have no legal ground in my life. Wa muvumo we. Wa muvumo wa karande ukenyuka. Wa muvumo wa karande wo gupfa. Do not okentere garde dans ma vie. You need to go away. You have been crucified. Kumusaraba. Mwizina rya Yesu Kristo. Ndagushize kumusaraba. Mwami vuma mwese. Mwami vuma mwese. Yo mu muryango wanje. Imivumo y'ubusinzi. Imivumo yo guharika. Imivumo yo gukenyuka. Imivumo y'uburwayi. Imivumo yose. Mwizina rya Yesu Kristo. Yesu yabashize kumusaraba mwese. Yesu yarabashize kumusaraba. Byararangiye. Kubwo amaraso yamenetse kumusaraba. Mwami vuma mwe muri kumusaraba mu izina rya Yesu Kristo. Urekura ubuzima bwanje. Really leave me. Leave me. Leave my people. Leave my people. Rekura ubwoko bwanje. Rekura ubwoko bwanje. Rekura ubwoko bwanje. Imivumo ya karande. Be broken. Be broken. Be broken. Be broken. In the mighty name of Jesus. Kubw'imbaraga z'umusaraba. Kubw'imbaraga z'umusaraba. Every curse be broken. Be broken.
be broken. Curse of asthma, be broken. Curse of asthma, be broken. Curse of failure, be broken. Curse of hardship, be broken. Be broken. Curse of limitation, be broken. Be broken. Be broken. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Imana yahindutse umuvumo. Imivumo yose imbeho. Mwizina rya Yesu Kristo. Mwizina rya Yesu Kristo. Nta muvumo n'umurimo uri muri njye. Mwizina rya Yesu Kristo. Ahari umuvumo hari umugisha. Ahari imivumo hose hari umugisha. Ahari umuvumo w'uburwayi hari ubuzima bwiza. Ahari umuvumo w'ubukene haza umugisha. Haza ubutunzi bwinshi. Ahari umuvumo w'ubwiryane haje amahoro. Ahari umuvumo w'ubusinzi haje ubugwaneza. Ahari umuvumo haje umugisha. Umugisha ube kuri wewe mu izina rya Yesu Kristo. Umugisha ukubeho mu izina rya Yesu Kristo. Umugisha ube mu rugo rwawe mu izina rya Yesu Kristo. Umugisha ube mu bana bawe mu izina rya Yesu Kristo. Umugisha ube mu kazi kawe mu izina rya Yesu Kristo. Umugisha ugendana nawe imbere n'inyuma mu izina rya Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo Nazareti twizeye. Mu izina rya Yesu Kristo Nazareti twizeye. Nta muvumo kuriho mu izina rya Yesu Kristo. Nta muvumo kuriho mu izina rya Yesu Kristo. Ubwira uwo muvumo uti nta legal ground to operate in my life ugifite, kuko kumusaraba byararangiye. Kumusaraba byararangiye. Yesu yahindutse ikivume. Imana yahindutse ikivume kugira imivumo yose imveho. Mu izina rya Yesu Kristo. Be free. Be free. Be free. Be free. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. Yesu bamwambitse amahwa. Yesu ashimwe cyane. Bamwambika amahwa ku mutwe. Yesu ashimwe cyane kugira ngo wambare kurone y'umwana. Receive the crown of righteousness in the mighty name of Jesus. Wakira ikamba y'ubwami mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ikamba yo gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ikamba y'ubwami mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ikamba yo gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ikamba y'ubwami mu izina rya Yesu Kristo. Wakira ikamba of holiness mu izina rya Yesu Kristo. Crown of holiness, crown of righteousness, crown of holiness, crown of righteousness. In the mighty name of Jesus. Ika urumwami n'umutambi mu izina rya Yesu Kristo. Receive the crown of righteousness. Receive the crown of righteousness. Receive the crown of holiness. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of I can see the crown. Ndikureba ikamba ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndikureba ikamba ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Wavuga uti nambaye ikamba ry'ubukiranutsi mu izina rya Yesu Kristo. Nambaye ikamba ry'ukwezwa mu izina rya Yesu Kristo. Nambaye ikamba ya holiness. Nambaye ikamba ya righteousness. Wambara ikamba ya righteousness. Wambara ikamba ry'ubutwari. Wambara ikamba ry'ubwami. Wambara ikamba ry'ubutangi mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo byose byabaye ku maraso yamenetse ku mutwe wa Yesu Kristo. In Jesus' name we pray. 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 Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze twizeye. Amen, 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 amen. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Igihe Yesu Kristo aha mu isi ngo yahindutse umukene kugira ngo ubukene bwe bugutungishe. Waturite intungishijwe n'ubukene bwa Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo. Ntungishe ndi umutunzi kubw'ubukene bwa Yesu Kristo hano mu isi. Mu izina rya Yesu Kristo. Ndi umutunzi ntacyo nzabura. Mfite amafaranga, zahabu na feza n'izanje. Ndi umwana w'umwami, mfite byose mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mpamagaye ubutunzi buri Burayi, ubutunzi buri muri Amerika, ubutunzi buri Australia, Aziya, aha mu Afrika, ubutunzi mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba. Mpamagaye ubutunzi bwose buza aho ndi. Locate me. Locate me. You wealth, wherever you are, locate me by the blood of Jesus, the fire of the Holy Ghost. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu
izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze twizeye. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze twizeye. Ndi uwa nyuma ndi uwa mbere. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, ubutunzi bwa data n'ubwanje, ndi umuraganwa murage na Yesu Kristo, ndi umuraganwa murage na Yesu Kristo, ndi umuraganwa murage na Yesu Kristo. Mfite ibitekerezo bya Yesu Kristo, ntekereza nka Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Mfite umutima wa Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusenze twizeye. Amen, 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 amen. Nshuti zanje, uyu munsi ntabwo ari umunsi usanzwe. Wakire kugirirwa neza n'umwami wacu Yesu Kristo, kandi Yesu Kristo aguha amahoro. Haleluya, Yesu ashimwe. Ukomeze n'iri sengesho. Haleluya. Aha niho dutsindira Satani, ngo bamutsindishishije n'amaraso y'umwana w'intama w'Imana no kwatura icayo maraso yakoze. Haleluya, Yesu ashimwe cyane.